mu gice cyatambutse mu nkuru nambabaze naguha twari twasize hari umusore waje kwa Jesse. uyu musore yararimo abwira Jesse yuko adashobora kuba yamwe mu burenganzira bwo kuza kumureba kandi amutwitire kandi amutwitiye ndetse akanamubwira ko we mu muryango we nta mwana we ujya uba hanze, nta mwana waba ujya uba hanze. Ibyo rwose agomba kubyibagirwa. Jesse ati yewe ninde wakubwiye se ko ngutwitiye? Njyewe ndi umugore wa Logan, ntabwo ndi umugore wawe, hera kunyibagirwe. Undi ati apana. Jesse aba ari kumusohora ariko undi yanze gusohoka. Inkuru yacu reka tuyitangirire kwa Jesse. Jesse aba ari kumubwira ati ariko se wowe kagira imana we wambabariye ukamvira mu rugo. Undi ati ntabwo ndi buhave pe. Undi ati se kubera icyo utari buhave? Njyewe nawe nta plan dufitanye. You are nothing. Urubusa imbere yanjye. Nta n'icyo uvuze. Ibintu byo kuza umbwira ngo ndagutwitiye bla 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 ibikindi biki ntago biri bukonde. Mbabarira umvire mu rugo ugende, ntago ngukeneye hano. Undi ati ariko naje kwita ku mugore wanjye n'umwana. Undi ati ibyo ngibyo ntago biri gukora, ntago biri bumfate pe. Ibyo byose uri kwivugisha ntago biri buze gukunda. Undi ati wambabariye basi aho bigeze ndakwinginze, mbabarira uve hano ugende. Undi ati ntago ngomba kuhava. Jesse ati se basi nkora iki? Undi ati wowe ugomba kuva hano, ndava ahangaha ari uko unyemereye ko igihe cyose nshakiye ngomba kujya nza nkakureba nkakwitaho kugeza ubyaye imfura yanjye. Jesse ati none se kandi usinzi ibiki? Uhazi iki muri kano kanya? Wambabariye uyu mwana ntwite se uwawe. Ikindi niba wumva ukeneye kumenya ko ari uwawe uzareke mbanze mbyare dupimishe DNA, ariko uyu mwana se uwawe. Undi ati barakubeshya. Jesse wowe ubwawe warabinyibwiriye, wambwiye yuko utwite, none se kano kanya uranyisubiye? Ati kandi nanjye ndumva mpamanya n'umutima wanjye ko inda utwite ari yanjye. Bakira aho bari gushwana, Logan ahita yinjira. Mu kwinjira yitegereza uwo muntu akamusuhuza ati salama bro. Undi ati salama. Logan ahita abaza Jesse kamubwira ati no se baby, who is this? You need. Jesse ati umuntu uri kuza kuntesha umutwe hano. Yansaranye namubwiye ngo asohoke yanze gusohoka. Logan ati urashaka iki bro? Niba bagusabye kugenda kuki utagenda? Undi ati njyewe simva hano. Mwene muzehe simva hano. Njyewe baby ambwire ngo arantwitiye nje kumureba yaranambrotse. Byibura ngo ndebe nuko ameze. None ngo ari kunsohora. Hansoho yateze. Logan ati ngwiki agutwitira wowe se? Uyu mwana Jesse atwite no wanjye hagaru wawe. Undi ati umva nkubwire bro, niba muri no kubikora kugira ngo byibura murebe ko mwameze umwana wanjye ntago byakunda. Njyewe namwe rwose tuzagera nayo. Ndagiye ariko Jesse umenye ko bitarangiriye aha. Uwo mwana n'uwanjye. Niba rero n'uwo mutipe uri kumubeshya ngo nuwe, ubu wabona ejo hazaza n'undi wa gatatu wabeshye karuwe. Hari kabakobwa we. Icyaze muratangaje. Ariko njyewe nta muntu ujya umeze. Uwo mwana n'uwanjye naha nazajya agomba kuba uwanjye. Ibyo bintu bishyira no mu mutwe wawe ndetse unabizirikane. Ahera kakigendera. Logan ahita yegera Jesse akamubwira ati no se be umeze neza, ntago yigeze agusagarira, ntago yagukozeho? Jesse ati meze neza nta kibazo, ntago yigeze anyegera. Logan ahita yicara iruhande rwe akamwiyegamiza akamubwira ati humura, ariko ndabona bitoroshye.
uyu muntu tugomba gushaka ikindi kintu dukora ntazongere kuza hano. Jesse atahari ntabwo umuntu azongera kumufungurira, gusa nyine Isimbi yamufunguriye atabizi. Rogana ati humura, ngomba gukora uko nshoboye, ntago azongera kugusagarira, ntago azongera kuza hano gutyo uko yishakiye, kandi trust me and that it's okay babe. Rogana ati none se wariye base? And that not yet but ndumva n'ubundi nta kintu nshaka gufata, ndumva ntari tayari kugira ikintu ndya. And that se wuya kandi be ugomba kurya kugira ngo umwana wacu azakura ameze neza kandi atuje. Rero ibyo bintu urimo wibikora ndakwinginze, ahubwo si Sembari. Undi atari mu gikoni yararimo atunganya ibyo kurya. Rogana ahera kagahaguruka agasanga Isimbi mu gikoni. Kavuga ati cyuki meze neza wahishije se? Simba ati wagira ngo wari ubizi rwose usanze ndi kwarura. Ati mpereza aho ngaha agapreti mbanze mporeze bebe wanjye ibiryo. Simba araseka. Shani ngura nanjye nzaba nkamwe, ariko Imana izambabarira impereza umuhungu nuko ufite urukundo nkawe. Rimwe na rimwe njya ndeba umuvandimwe wanjye nkabona n'umunyamugisha. Rogana ati humura, ndimo ndapanga kugira ngo dukore ubukwe, ntago natuma Jesse abyara ari hano rwose. Ngiye gukora uko nshoboye dukora ubukwe, hanyuma buriya mu bukwe bwanjye wowe gusa uzarebe koko buzaba burimo ingeri zose. Umusore uzakunda uzantungira agatoki umbwira ati bofre uriya namukunze, tayari ngewe nzakurebera rwose, nzaguhuza na wa muntu rwose uko azaba ameze kose. Ahubwo mbwira ukunda abazungu, ukunda abarabu, ukunda abametisi, ukunda izihengeri. Ndati ngewe rwose uwo ari we wese apfa kuba azankunda nk'uko ukunda umuvandimwe, nta kibazo. Ndati humura rwose very soon. Amuhereza agapreti agashyiraho ibiryo, gatangira kugenda bihoza gake gake, ari nako yerekeza ahantu Jesse aba yicaye. Genda mutamika baganira, urukundo ruhari hagati yabo bombi, bona bishimye. Hamuza yamutamika Jesse yarya akamubwira ati benda guhemba, kumuhemba akamuhemba bezo, akabirya bimara akamubwira ati bravo. Nimugoroba ni ntankuzanira gake ko kuguhemba. Jesse ati icyo ushaka be, icyo ari cyo cyose gipfa kuba giturutse mu maboko yawe, nakishimira. Rogana ahera ko nanone akigendera kuko aba amaze kumureba kandi asize ariye. Isimbi aba areba Jesse agahora amubwira iteka turi umunyamugisha wa mukobwa we. Twese ntabwo tugira amahirwe nk'ayo wagize, uzambabarire uyu musore ntuzigere umubabaza, ndakwinginze. Ntuzatume yicuza, ntuzatume ababara, uzamurinde kugira ishavu n'agahinda. Jesse ahera ko akabwira Isimbi, akamubwira ati kubita imfubyi ntabwo nzigera muhemukira. Jesse akomeza kubwira Isimbi, akamubwira ati amahirwe nk'aya sinayitesha, yewe sinakwitesha umuntu nkunda bigeze aha. Ndamutse nitesheje amahirwe nk'aya ngaya, sinzi ko nakongera kuyagira. None se ubundi nayagira gute? Nagize amahirwe mbona umuntu nkunda n'ibyanjye byose, ariko nkunda agakunda n'umwana ntwite.
akanirengagiza yuko umwana ntwite atari uwe. So I can't do that mistake. Isimba aramwenyura kavuga ati ninkura nzaba nkamwe. Ni nako nahoze ndikubwira Rugani. Jesse ati genda di, gusa ubundi ntukuze, nawe ureze uruwo gusarurwa di. Isimba ahita avuga ati ariko hari ahantu nshaka ko tujyana. Hari umushuti wanjye wantumye agakanzu keza, kandi nyine sayizi yawe niyo yiwe. Ndati umushuti wawe? Ndati no way. Mushuti wawe? Ndati cyane. Ati njyewe rwose ndashaka ko tujyana bakagupima agakanzu, ako gakanzu nyine nkaza kukamushyirira muri gift nyine, nkakamuhereza aza gift akazakambara, kuko nyine ndashaka ko hari ahantu nshaka ko tuzajyana kandi ako gakanzu akazaba ariko yambara. Jesse ati se ko numva ntambaraga nifiti. Undi ati mbabarira tujyane rwose, wenda ndanagutegera. Undi ati urabizi Rugani yambujije kugenda kuri moto. Yarambwiye ati ngomba kwigengesera nkajya ngenda nyine bisanzwe, nyine niba nkeneye kugenda ngende na cab, ariko rwose ntagiye gutega ibintu byo kuvuga ngo ndi kugenda na moto. Urabizi ntago twakiranuka peso, sinzi ukuntu turi bubigenze, ariko rwose ntituze kugenda kuri moto, sinzi pe. Undi ati nta kibazo, niba ari na cab ndayishaka. Jesse ati nta kibazo, okay gaho nyine bwo reka twitegure duhere ko tugenda. Hanyuma Isimbi we ahita asa n'umuntu wibese gato, agahamagara Krenia. Krenia aritaba. Krenia ati se ise bite kumpamagaye noneho ra? Umeze neza? Undi ati yego meze neza, nuko nari ngukumbuye ndaguhamagaye kubera ko ase we nari yamwabaye icyo mutakituvugisha, nta nubwo muheruka kudusura, mwaratwanze, mbega mwebwe ese nakazi kenshi. Krenia ati nuko uri mbabarira, ariko muri iyi minsi ndaza kuboneka. Ahubwo se Jesse ameze ati? Undi ati ameze neza raho, ahubwo hari ikintu nshaka kukubwira. Hari akarori dufite ejo, ndashaka ko we nari muza kuba muhari. Undi ati akarori kagenda guteze? Ati nyine ni akarori ndashaka ko uzaba uhari. Ni akarori nyine dushaka gukorera Jesse, kandi nyine ni surprise, nyine tugomba kumuferesta. Byose nyine uzabimenya basi wenda wahageze. Kandi yakomeza kubwira Isimbi ko atari koze maybe ndumva nshobora kuzaboneka nangwa se simboneke, ako try my best. Ikindi umuvandimwe wanjye ntekereza ko azaba adahari kubera ko Ria ari kumwe n'abasaza bacu, kandi basaza bacu ntago duturanye. Nyine we kubera ko yikundanira n'abasaza bacu, inshuro bari hano mu rugo zibazibaze. So nanjye hari igihe mba ndi kumwe nabo, ariko kubera ko akazi kanjye gahoraho bambona gake gashoboka. So nyine ubu ngubu kubona Ria ari kumwe na Gwiza na Mugisha na Muneza biragoye, ahubwo nyine ngiye nzaza njyenyine. Undi ati nta kibazo, ahera kakamukopa, hanyuma agatangira no kwitegura. Baragenda bakajya gushopinga, agashopingira Jesse agakanzu keza kamuri kuri taye keza pe. Yangiza akamubwira ati harya no mushuti wawe? Undi ati yego. Bahera ko bagata, tuve kuri abo ngabo ahubwo twigarukire kuri Hamuza. Hamuza rero abari kumwe na Kesha. Kesha bamaze iminsi aho ngaho arimo abwira Hamuza kabwa atari ko se mbwira ukuntu tugiye kubana nk'umugore n'umugabo, tubana muri iyi nzu, numvugisha, ndateka nturya, ujya mu kazi, rimwe na rimwe usigaye utanataha,
ubundi ugataha wasinze, ntabwo nari nkumenyereyeho kunywa inzoga, none usigaye unywa inzoga, utaha neza neza wabaye ibyatsi. Basi nkore iki kugira ngo tubane mu mahoro? Hamuza araseka, atubana nande mu mahoro? Kisha ati nawe rega, ubu njye nawe turi umugore n'umugabo, njye nawe ubu turi umuryango, ese ntabwo uri kubibona? Naje hano kugira ngo tubane, nasize byose inyuma. Undi ati ariko waje hano ntaguhamagaye, waje hano uzanywe na Clenia. Ese niko mwabipanze? Ese niko mwampangiye? Kisha, uri hano nka Kisha, ntabwo uri hano nk'umugore wanjye. Undi ati none se niyo mpamvu turara mu uburiri bumwe, ariko tukarara wiyoroshe bed cover yawe nanjye niyoroshe yanjye? Undi ati ahubwo guhera uyu munsi ntabwo turi bwongere kurara mu cyumba kimwe, namaze kugura ikindi gitanda, ngiye kwimukira mu kindi cyumba. Undi ati no way, none se ubwo naba ndi gukora iki hano? Hamuza ati rero reka nkubwire Kisha, njyewe rwose numva ubuzima bwanjye bwararangiye kubera ko urukundo rw'ubuzima bwanjye sinyirufite. Clenia adahari nanjye simpari, ntago nakwibona pe. Niba ntamufite, I have nothing. Nta kintu n'iki na kimwe nsigaranye, nta kintu n'iki na kimwe mfite. So rero ibyo wakikora byose, systeme zose wakoresha, aho wanyura hose, ntabwo uzigera uba umugore w'ubuzima bwanjye. Nibyo nzakwitaho, icyo ushaka cyose ukeneye nzakiguha, ariko ntukamfate nk'umugabo wawe. Kisha ati se kubera iki? Undi ati ariko subona nkwitayeho, turi kubana mu nzu, yego buri muntu wese azi ko uri umugore wanjye, ariko wowe ukuri urakuzi, ntabwo uri umugore wanjye, nanjye sindi umugabo wawe. Yego ndi papa w'umwana utwite, ariko birenze kuri ibyo wapi. Undi ati base mbwira nkora iki? Wenda hari unyakire, ikindi ureke kwiyahuza inzoga, rimwe uzaba utwaye rwose urenge n'umuhanda. Reba nk'ukuntu nijoro waje umeze, baje bagutwaye mu ntoki, banyinguje bambwira ati nimfungure, ndebye ukuntu wabaye, numva neza neza agahinda karanyije. Hamuza ati se wari waba? N'ubundi napfuye mpagaze, ubuzima bwanjye bwarangiye umunsi Clenia yankatira, ambwira ngo ntago agikeneye kuba ari kumwe nanjye, nite ku mugore wanjye n'umwana. Arangije sha, agiye no kunsuzugura, aranakunzanira kugeza aha mu modoka ye, aguparika ahangaha n'ibivarizi byawe, aranagufasha no kubyinjiza. Arangije ahera karagenda. Urya munsi mwarambabaje Kisha, ntabwo nshobora kugukunda, kuko mu mutima wanjye harimo Clenia. Niyo nakunda, nzakunda undi ariko utari wowe. Kisha, warambabaje, wantaye ubishaka kandi undeba. Uyu munsi rero ntabwo ari bwo nkunze, nta nubwo ari nabwo ngiriye muwe. Kisha arababara, gahinda kakamwica, ahera kagahaguruka akinjira mu cyumba. Mu kwinjira mu cyumba asanga hari varizi pakinze, mu kureba akabona hari passport, hari ibyangombwa byose. Mu kwitegereza akabona wagira ngo ahari Hamuza afite plan. Ahita agaruka yihuse akaza kumureba, akamubwira ati ibi ni ibiki? Ko mbona passport, ko mbona mu nzu hari ibintu bipakinze. Undi ati sibyo birakureba, nta kintu bikurebaho. Kisha ati ngwiki, erega ngo ufite uburenganzira, uri umugabo wanjye. Hamuza ati stop, stake, rekera aho ngaho, ntabwo ndi umugabo wawe. I'm not your hubby. Byanditse ko ndi umugabo wawe, ubisoma mu kihe gitabo se? Ninde wabikubeshya? I'm not your husband. Undi ati ari kuri papa w'umwana wanjye nwite, kandi n'umwana wacu twembe,
hanyuma se kuba ari umwana wacu twembi bisobanuye ko ndi umugabo wawe? Undi ati yego. None uri iki? Undi ati barakubeshya. Ahubwo noneho nari nzi ko ndi bugende ntanakubwiye, ariko reka nkubwize ukuri, noneho ikintu gihari mfite flight ya mukanya rwose, mukanya saa saba rwose z'ijoro mfite flight. Ngiye kugenda njye kure yawe. Namaze no kubona akazi, ntago nzongera gukorera mu Rwanda. Kisha tamwaye dreaming. None se ugiye kugenda udusize kandi ugiye kunsigana n'umwana wawe, ugiye kunsiga n'imfura yawe? Ngibi ibintu Krenia yanze, ibi nibyo Krenia atashakaga, ibyuko dushobora kubaho umwana akazavuka atakubona, none uhisemo kugenda. Hamuza ati Kisha, ntago nabana nawe, nta nubwo nagukunda, nta nubwo naguha n'agaciro, ntago ndakwakira nk'umugore wanjye, biranagoye ko nzigera nkwakira nk'umugore wanjye. Ahangaha ngusize nagukodesha, inzu ni iyanjye, irimo buri kimwe, ifite ibyumba 6, buri cyumba gifite douche na toilette, igikoni kiri mu nzu, amazi arahari. Icyo uzakenera uzampamagare nguha amafaranga, nukenera no kugura imyenda y'umwana uzakore totali nzayiguha. Njyewe ndagiye, umwana wanjye nzamwitaho, nzamukunda kandi nzamurera, ariko ntago twabana. Ahera kagasohoka kanigendera. Kisha kambwira ati none se uragiye? Undi ati ndagiye, ngiye gusezera inshuti zanjye kuko na mukanya baraza ahangaha, so ngiye kubareba tuzane bamfashe gutwara ibintu byanjye, ndagiye. Undi ati se basi ugiye mu kihe gihugu? Undi ati se urabishakira iki? Ni ngombwa kumenya aho ngiye? Undi ati mbwira basi nzamenya aho papa w'umwana wanjye ari. Undi ati ngiye kujya muri Poland, icyo gihugu ngiye kujyamo ni nacyo gihugu ngiye gukoreramo, ntago uzigera wongera kumbona ku butaka bw'u Rwanda, ariko kuko ndi umwana w'u Rwanda, ndi umunyarwanda mu maraso, bintembamo mu mitsi no mu misokoro, ndi umunyarwanda wuzuye. Aha ni iwacu ndahakunda, nzajya mpagaruka, ariko ngiye kuba muri Poland. Sinzibagirwa ko ndi umunyarwanda, kuko ako niko gaciro kanjye. Hamuzahera kakagenda, Kisha asigara ari kurira, avuga ati mana, ibi ni ibiki nakoze? Ese ubu ngubu ni ryari Hamuza azagira ngo akakira yuko ngomba kuba umugore we, akakira yuko imfura yacu dukeneye twembi babiri? Mana, bizagenda bite? Kisha biramucanga, bikanamushobera. Twigarukire kuri Isimbi ndetse na Jesse, abarimo aramutegura. Yarangiza akabwira ati ambara aka gakanzu k'ejo. Undi ati ngo iki? Ntabwo wambwiye ngo ni umushuti wawe? Undi ati ariko si undi mushuti ngira utazi, yaba ateye aturuka he? Undi ati se kandi uri kunyambika unjyana he? Undi ati hari ahantu nshaka ko tujyana. Ati noneho ntibishoboka. Mu gihe ari kwibaza ibyo, Krenia nawe ahita ahagera. Undi ati Krenia ati wikibaza byinshi, ahubwo ndamutse narina nakwikumburiye. Barahoberana, ubona bishimye. Isimbi yahita abwira Krenia ati sha uri rutica umugambi kabisa, uhagereye igihe. Wazanye imodoka se? Undi ati cyane, ntago nazana moto, mfite imodoka yanjye. Ikindi iri full tank, essence iruzuye, aho mushaka ko tujya hose turajyayo. Isimbi ati wawe, ahubwo icyo nge nicyo ngukundira, ubundi wowe ni we wanjye. Bahera ko bagasohoka, Krenia ndetse na Isimbi. Mu gusohoka, Isimbi abwira Krenia akabwira ati rero Jesse nta idea afite y'ahantu tugiye, ugomba gukora uko ushoboye ukamfasha kumujijisha. Ndati kumujijisha gute se? Ati nyine ikirori tugiye kujyamo ntago abiziho, nta kintu abiziho, namubeshye ko nyine tugiye kumusohokana gusa.
rero ahantu turi bujye ngende buze kubanza ngende mbere, mwebwe nyine murasa n'abagumye mu modoka, ninguha sinyari urahera ko muzana. Undi ati nta kibazo. Bahera ko bakagaruka mu nzu bagasanga Jesse amaze kwambara, Isimba mutera na makeup. Undi atari kuse ko mbona uri kunyitaho cyane, ubundi ni ibiki? Undi atari kuse wawe ntabwo ugomba gusa neza. Ibaza ahantu tugiye nka buriya Rogan tunyuzeho. Crane ahita yikanga. Rogan? Undi ati yego. Rogan se ninde, ni muntu ki? Undi ati nyine ni boyfriend we. Crane ati oh okay. Yanjye nigeze kugira umushuti witwa gutyo, ariko nyine naramubuze to. Banditse waramubuze? Crane atoya mwibyitaho, ahubwo tugende niba mwasoje kwitegura. Bahera ko bagasohoka bakinjira mu modoka. Crane yakserera imodoka, ashyiramo umuziki rwose bakagenda babyina, hari nako bari gusakuza mu modoka, ubona basarishije rwose, barimo baririmba bameze neza bishimye, nta kibazo n'iki na gito bifitiye, ibintu byose ari sawa rwose cyane. Baragenda bakagera kuri hotel, bahagera Isimba agasohoka. Mu gusohoka ahita ahura na Rogan. Rogan aba yambaye neza cyane, ngana bari kumwe n'abandi bashuti be. Ahita abaza Isimba, akavuga ati se mwazanye? Wamuzanye? Undi ati yes, arahari. Ati se umusize hehe? Undi atari hariya mu modoka ari kumwe n'umushuti wacu. Mushuti wanyu? Wowe mushuti wanyu? Ntago wamumenya, yitwa Crane. Ati wa wundi nigeze kukubwira umushuti wanyu ukora kuri airport. Rogan ati Isimba ahera ko akabwira Rogan ati Crane yari umwana mwiza, ndabizi uraza kumukunda. Ati uyu munsi ugomba guhura n'inshuti yanjye ndetse n'inshuti yacu twembi, njyewe n'umugore wawe. Ndaraseka kamubwira ati noneho ibintu byose biri tayari, ubu noneho twatangira ikirori. Isimba ahera ko agasinyara Crane, akanamwandikira message kamubwira ati ndashaka ko umupfuka agatambaro ku maso. Crane yahita areba Jesse akamubwira ati shu, umva se shu, ahantu tujye kukujyana ni surprise, ngomba kugupfuka ku maso. Undi ati no way, kandi mugiye kumpfuka ku maso? Undi ati cyane. Undi ati okay, ko ndi kumwe namwe se ngize icyo mba, nimwe mwaba mwihekuye ko muri abavandimwe. Crane yamupfuka ku maso, kamufata akaboko, bagahera ko bakazamuka. Bananyura muri esanseri, basohokera hafi neza y'ikirori kiba kiri, bari mu masaha ya nimugoroba. Aragenda akamwinjiza, akimwinjiza ku muryango ahita amukuraho agatambaro. Haba harimo umwijima mwinshi, kavuga ati mana yanjye, nose ko munzanye mu mwijima. Mu gihe akiri kwibaza byinshi, amatara ahita yaka, harimo amagambo avuga ngo will you marry me? Mu kureba imbere ye ahita abona Rogan asa n'upfukamye. Mu bwuzu bwinshi n'amarira avanze n'ibyishimo biramurenga, akabura uko yifata, akimunyamunya, kareba hirya no hino, agashaka icyo afata n'icyo areka. Byamucanze, byamushobeye, ahita yegera Rogan akamuhobera. Yamara kumuhobera agahita avuga ati I say the biggest yes. Ati ibyo ngibyo nabivuze nyihagaze hariya, nabivugiye mu mutima. Rero nanone reka nkubwire ngo yego nagushyingirwa, ndabyemeye, ahubwo yinyambike vuba. Nabyemeye ngihagaze hariya ku muryango, ubwo nakubonye nibwo nahise
saying a biggest yes. Logan ahita amwambika impeta bagahoberana, abari aho ngaho bagafata amafoto, abafata amavideyo, ibintu mbona ari sawa, mbese ari ikirori koko. Jesse ahera akahita aza kureba Isimbi akamukubita urushyi, ariko urushyi nyine rutari urw'umujinya, ahubwo turakana kabi, kuki utari wabimbwiye ndetse sinagombaga kubikubwira. Oya, kuko yari surprise. Ati cyakora ndishimye, barahoberana akishima, Isimbi nawe akishima, Crane nawe aba yishimye. Yegera Logan yamwitegereza bikamucanga akabona ni Logan azi, ariko nanone akavuga ati ariko se abantu bashobora kuba basa ntacyo bapfana, ariko se Logan se nanone bikamucanga akavuga ati ariko nanone ko nzi ko Jesse yakundaga Logan, aho ngaho niyaba ari Logan nzi. Crane yasa n'usohotse, mu gusohoka Logan nawe aba yamubonye, akabona nyine nawe arasa n'ahantu mwahamuzi, ariko agashaka ahantu amuzi akahabura. Logan ahita anyura hirya ku muryango, agasa n'umuturutse inyuma, kamwegera akamuga ati hey bite, n'ubwa mbere nkubonye ariko ndabona atari ubwa mbere twaba tubonanye, ese hari ahandi hantu twaba tuziranye? Crane yatoya ndatekereza naho, ndati ngiye nitwa Logan, none se wowe witwa nde? Ndati nitwa Crane. Crane uri inshuti ya Jesse se? Ndati yego ni inshuti yabo bombi. Ndati ako njye ndabona amaso ataraye. Crane ati nanjye ndabona amaso ataraye, gusa nyine nanjye ntago ndi kwibuka ahantu nkuzi. Logan ati none se basi Jesse muziranye kuva ryari? Ndati nta gihe kinini tumaze tuziranye, nyine twarahuye gutyo gusa birangira twibereye inshuti. Logan ati mpamvu ndi kukwibazaho cyane, mu buto bwanjye nari mfite inshuti yanjye yitwa Crane, gusa nyine twaje gutandukana kubera ababyeyi banjye, sa naho nyine ntandukanye nabo, ngira gutya ndagenda, nabaye nk'utandukanye na Crane. Umuryango wanjye nawe ubu nawusize hanze kuko uba muri Canada, so iyo mbonye umuntu wese witwa Crane mpita mba excited, nkumva nkeneye kumenya byimbitse, kuko naje bambwira ko atakiriho yapfuye. Crane ati ngwiki wowe ushaka umuntu witwa Crane? None se uwo Crane ubu waje gushaka yari ameze gute? Ndati ni umwana wakuriye mu buzima bubi, wabanaga na nyirakuru, nagiye nyirakuru wamaze igihe gito apfuye. Crane ahita atangira no kurira, ati ngwiki none se waba uri Logan nzi? Ndati se kutangiye kurira? Ndati no way. None se oya ntago ndi kubyumva neza, none se naba ndi kurota? Ntago byumvikana, nyine mbwira. Ndati none se ko mbona urira uwo Crane uramuzi? Ndati ntago ari uko muzi, ahubwo mbwira, mbabarira umbwize ukuri, uwo Crane koko wari waje uje kumushaka bakubwira ko atakiriho? Ndati yego, naje kumushaka ni nabwo nahuye na Jesse, yanamfashije no kumushaka pe, ariko abantu bambwira ko yapfuye. Imyaka yose namaze mushaka, ubu navuye kwizima, ariko nyine umuntu wese mbonye witwa Crane mpita numva ngize amatsiko, cyane ko nyine nawe nakubonye mbona nyine wagira ngo hari ahantu nkuzi, ubundi nkabona murasa, ariko nkabona uri umusirimu cyane. Ikindi kandi ahantu biri kunshangira, wowe ndabona uri n'umukobwa mwiza birenze, kandi Crane wanjye nzi ibintu by'ubusirimu no kujya mu birori ntago byari ibintu bye. Crane ahita aturika akarira, agahita ahobera Logan. Logan ahita yikanga, ko ati bigenze bite se?
Kireni yari kurira ahita amubwira tumva ntabwo nari nzi ko nzongera kukubona, ntabwo nari nzi ko nzongera kubona wowe ngo nkubone n'amaso yanjye, none ndakubonye. Inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha. Kireni yamaze guhura na Logan, ese biracurishye. Logan amaze kwambika Jessie impeta, ahera kanahura na Kireni. Ese iherezo ry'ibi ni irihe? Hamuza yafashe umwanzuro wo kugenda agasiga Kisha, ese koko azamusiga? Byose ni mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Nambabazi Naguha, jyawe nitwa Atete, ni jya uyandika kandi ni nanjye uyibagezaho.